Hello guys, mu bushize muribuka ko nari naberetse video y'ukuntu wabona like nyinshi kuri Facebook, gusa ntabwo biba bihagije iyo udafite aba followers benshi. Urabona ko hano ngiye mfite aba followers 31. Ubu rero ngiye kubereka uburyo ki nakoresheje ubundi nkabona aba followers. Ntabwo ari ibintu bikaze rero cyangwa bitwara igihe kinini, iyo wabihaye umwanya ushobora no guhita ugira n'aba followers 100,000 mu gihe gito. Urabona ko iyo ufite aba followers benshi ubona na like nyinshi. Urabona ko hano mfite 3K, naberetse uburyo nagiye nkoresha kugira ngo mbashe kuba nabona zino like mu minota mike cyane. Urabona niyo ushyizeho utuntu twose urimo kwamamaza. Urabona nk'ubu iyi post nashyizeho ejo, urabona ko ifite like 28, kandi urabizi ko nka link ntago zijya zikunda kubona like nyinshi. Ubu rero ngiye kubereka uburyo ki wabona aba followers benshi. Hari abantu rero bajya bakunda gukoresha buriya buryo bwo kugura aba followers, buriya aba followers ntago baba ari active. Ahangaha ngiye kukwereka rero ni bamwe bari abanyabo, kandi isaha n'isaha ushyiraho ikintu bagahita bakibona kandi bahita banakanda like. Ushobora kubona aba followers benshi ariko ari aba fake, ibyo nabyo ntacyo biba bivuze. Ushobora gusanga umuntu afite aba followers 100,000 ariko muri bo harimo nk'abantu nk'icumi bonyine bari active. Ariko abangaba ngiye kwereka ni ukuvuga ngo muri 31, ewana bose baba bari active. So rero tudatinze cyangwa dutinde mu magambo menshi, reka ubundi uburyo bwa mbere mbanze nkwereke. Urabona ko hano iyo haje iyo abantu bakwadinze uhita ubabona hano. Rero iyo abantu bakwadinze udashaka kubakonfirima, iyo abantu bakwadinze ntago wita ngo wenda ngo urajya gukanda delete cyangwa ngo kuko hari igihe uzabakenera. Dore nk'ubu uyu nguyu aranyadinze aka kanya. Ubu rero ntago nakirirwamo konfirima. Iyo umuretse gutya n'ubundi ni cya kimwe abagufollowinga tu. Abagufollowinga ntago uramwihorera nyine ukazaba akazajya abona posti zawe. Urabona nk'ubu nk'izi ngizi izi like nagiye mbona, aho uri bubone hano akabuto ka message umenye ko abo bantu turi aba friends. Ariko nk'aba ngaba urabona ko bampaye like, nk'uyu nguyu tuvuge uyu nguyu uri aha ngaha yampaye like, ariko urabona ko ntago turi aba friend. Bivuze ngo yaranyadinze sinamukonfirime, bivuze ngo aramfollowing. So ku bantu rero badasobanukiwe ibi bintu, kugira ngo ufungure, reka mbanze mbereke step ya mbere kugira ngo wemererwe kubona aba followers byihuse. Ndihuta ntago ndi butinde. Uraza ukanyura hano ku bantu batabifunguye, ahangaha handitse followers and public content, ndakeka muri kuhabona. Numara kuhakanda uraza uhindure who can follow me. Wowe nusanga irimo iri kuri friends, nusanga iri hano hasi kuri friends urahita ubizamura ubishyire kuri public. Numara kubishyira kuri public, n'ibi bintu byose biri aha ngaha uragenda ubihindura public, byose public nk'uko nguko uri kubibona byose bimeze. So ubwo rero niba utarahindura zino setting ntago wabona aba followers. So ubwo rero urahituza, urabona ko njyewe mfite hano aba followers bazajya bagaragara hano, umuntu wese ukwadinze azajya agaragara hano. Urabona ko njyewe mfite aba followers 31 n'abandi 493 barengaho. So ubwo rero ngiye kwereka noneho uburyo wabona aba followers. Kugira rero ubona aba followers benshi biragusaba kwadinga ba bantu. Ku bantu babonye video y'ubushize bigusaba kwadinga abantu bari active, kandi iyo badinze biguhesha no kubona abandi benshi bakwadinga. Kuko iyo abantu bagiye kwadinga aba friends baraza bakareba umuntu mufite abantu muhuje aba friends, bakareba umubare munini. Urabona nk'ubu nk'uyu nguyu turi aba friends simuzi, ariko bamwita Wine Sweet Water, n'uyu nguyu Ice Mary Zambia. Ni ukuvuga ngo abangaba urabona ko duhuje aba mutual friends bangahe
igihumbi ni na magana atanu mirongo irindwi n'icyenda. Ubwo rero iyo bagiye kwa Dinga baraza bakajya baza nk'ahangaha, akajya akora kuri kano kabuto adi hose yadinga, ariko areba abantu bafite umubare munini. Bivuze ngo rero bigusaba kuba ufite abafurendizi nawe muhuriyeho benshi, cyangwa se n'iyo ugitangira wowe wadinga abo ubonye mpaka bagukonfirimye nawe ukabona umubare w'aba furendizi benshi. So rero kugira ngo ubone likes nyinshi, ibi ni ubwa mbere ngiye kubyerekana, naho ubundi ni akantu k'ubwenge ntago, ubundi abenshi banabikora bari kugurisha ama account. Urabikora ukabona aba followers benshi, ubundi account bakayikugurira amafaranga menshi cyane. Ubu ni ukuvuga ngo kugira rero ubona aba followers benshi, urabona uburyo Facebook ikora ya bano bajama, Facebook ukuntu ikora rero kugira ngo ubone aba friends benshi. Urabizi ko baza gutya bakanda add, tuvuge uraje ukande add gutya. Noneho kugira nawe uzemo muri bariya abantu ndi kwadinga, tuvuge nawe wagiye ukanda like kuri turiya tu ads, nawe ni uku nguku bagenda bakwadinga mpaka ubonye aba followers benshi. Ubu nanjye kubera ko mbere yo kuza gukanda nakanze like, ubu hari abantu bari buze nanjye banyadinge nk'uku nguku batari bake kandi. Okay, ugenda ni ukuvuga ngo wowe ugenda utanga like ku tu ads. Noneho ukuntu bagenda bakwadinga ni muri ubu buryo, bo bakwadinga muri ubu buryo, sinzi niba muri kubisobanukirwa. Nawe iyo wakanze like ubwo ugenderamo muri aba bantu, umuntu nk'uku nguku ndi kwadinga, umuntu nyine uzaza kwadinga nawe nzagenderamo anyadinga gutyo. Ntabwo bigendera ku mazina ngo asome amazina, ni ukuvuga ngo we yadinga abo abonye, ntabwo bisaba ngo wenda ngo araba akuzi ngiki, we agufollowinga nta kindi agamije ari ukwibonera nawe aba followers benshi cyangwa aba friends benshi. Noneho iyo udashaka kumukonfirima uramwihorera. Na nk'ubu nk'ahangaha nanjye reka nze wenda mbereke kugira ngo noneho mbereke neza, uraza ukande hano ku turongo dutatu, aka ni agatips ngiye kukwereka. Noneho nuza umanuke hano uze kuri kano kajambo feeds, aka kajambo ukurikire neza witonze, uraza ukande ku turongo dutatu hano, noneho uhita umanuka hasi ushobora kutubura ugakanda kuri simo, sinzi ukuntu biba biri bube bimeze, uhita ukanda hano kuri feeds. Ukihakanda niho noneho uzajya ubonera twa tu adizi neza witonze, nta bintu byo kugira guhubuka, urumva ujya hariya tuvuge wenda uri ahangaha. Nujya ahangaha kugira uzatubone ngaha kuri home, abantu benshi bakunze kuza ahangaha ariko aha ntabwo ariho bikorerwa mister. Nawe urazibona ariko ntabwo uzibonera igihe, ziba zimaze nk'iminota 48, ubwo urumva abadinga rero ntabwo baba bacyadinga. Dore nk'ahangaha uri kubibona bivanze n'amavideo n'ama ads, dore nk'ibi ngibi biba ari umwanda, ntago dore n'ibi ibi ntago byatuma ubona abafurazi benshi. Wowe uzajya uraza ukande hano ku turongo dutatu, numara gukanda uhita ukanda hano kuri feeds, ukihakanda urahita ubona utu ads nk'utungutu. Utungutu nitwo rero abantu baboneramo abafurazi benshi, uragiza ukande gutya. Akenshi ukunze umuntu ubundi ubundi icyiza wagikoresha utubavu gutyo turayiki tumeze gutya, cyangwa ugahindura ugashyiraho layiki, cyangwa ugashyiraho wawu keya, utuntu nk'utwo, wowe ukora icyo ushaka. Noneho ukagenda ubikandaho kenshi cyane umanuka mpaka hose ugenda ukanda ugira ute ubahereza layiki, ubikomeza gutyo gutyo mpaka. Ariko mbere yuko ubikora barabanje ukadinga baba friends bari active. Niba utarabonye aho umuntu akura aba friends bari active, urareba video yatambutse naberetse ubushize. Urajyuza hose ugende utanga like umanuka gutya, hose ugenda utanga like, ndaza kubereka n'aba followers ubungubu bimaze kumpa. Noneho iyo ubonye butangiye gushira ntabwo bujya bupfa gushira, urakomeza ukamanuka, ariko iyo ubonye bigeze nko mu minota, urabona nk'aha ngaha bageze mu minota 4 kandi ubwo hari abandi benshi bari gupostinga,
aho uzajya uvuga uti reka nzamuke noneho mfate abagipostinga uhita uko umanura refresh. Gukora refresh ni ugukanda muri screen ugahita umanura gutya. Noneho hose ugenda ugira ute ubahereza like. Like hose ugenda ukanda like. Like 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 hose hose ugenda ukanda like, ushyiraho to love reactor, utu reaction nyine tw'utu love. Hose ugenda ugira ute ukanda like. Noneho so reka nsubire inyuma wenda mbere kurana ko mbanze kubona abafollowers bangahe babiri, ariko impamvu ubungubu batari kuza ari benshi hano abafollowers bose maze kubona impamvu batari kuza ari benshi ni uko ubundi mu masaha atari aya nyayo ubundi abantu kugira ngo ubone abafollowers benshi isa amasaha ugomba kujya kugira urabona ko bakiri kunyadinga hano amasaha ugomba kwaprodingiraho ni guhera saa yine z'amanywa urumva guhera saa tatu z'amanywa za mu gitondo nyine kugeza saa sita gutyo icyo gihe nibwo uza kubikora urabona ko bakiri kunyadinga ariko njye nuko nta n'amazina ariho buriya amazina ni meza uba ugomba gushyiraho amazina nawe ameze nk'aba bantu ariho tuno tuboro turiho hejuru nibwo batirirwa bareba ngo ngwiki bahita bakwadinga kuko abenshi bose baba bafite amazina ariho tuno tuboro tw'utuye reaction ni ukuvuga ngo turiya tuboro ahantu wadukura wandika gutya inyuguti ukagumizaho ukagenda ureba nyine utunyuguti tumeze fresh ni ukuvuga ngo zose nyine uzagenda uhitamo bitewe n'izina ushaka gukora rero ayo masaha guhera saa yine z'amanywa saa tatu z'amanywa kugeza saa sita nibwo baba bari kwadinga ari benshi ubungubu abantu nyine bari kuruhuka bibereye mu kazi kabo urumva aha no ku no kuva na nimugoroba kuva saa mbiri gutyo nyine saa tatu za nimugoroba za nijoro nyine kugeza saa sita za nijoro icyo gihe ayo masaha yose niyo bakunze kwadingamo niyo ugomba kugenda tuvuge Facebook urayihoreye andi masaha yose ariko ukazirikana ko ya masaha ari bugende kugenda ukanda add kanda ku turongo dutatu ugahita ujya kuri feeds ukanda kuri all ukazamuka wihuse bose ukagenda urayikinga ni ibingibi muri ya masaha nakubwiye urabona ko ari just now utanguranwa nyine n'abantu kugira bahite bakwadinga ni ibintu byoroshye cyane ni nko gukina game nk'uko waba uri kurelaxa Facebook urabizi ko umuntu ayiza ari nko kurelaxa wowe uraza ugakanda gutya ubundi zibakunze kuzita bar setting ku bantu batazizi ibi bintu abajama ntabwo babikwereka nta mafaranga wabahaye ubu ni akantu ni akabanga mba mbibiye akenshi uzabona bari kugenda babaka amafaranga ngo abigishe icyo bita bar setting uraza ukagenda hose ubaha like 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 hose ugira ute ubaha like like n'ubu ndaje mite nkwereka abafollowers bahise banyadinga nubwo ndi kubikora mu masaha atari aya nyayo ariko uko biri baragikomeza bagende bagira bati banyadinga urabona ko bamaze kunyadinga ari abantu batandatu muri aya masegonda nkoze like reka dusubireho twongere nanone ubu ndi kuguha proof kugira ngo utagira ngo basi ndi kukubeshya hose ugenda ugira ute ukanda like urabona ko bari kuza vuba vuba bagira gute nawe ari nako ugenda ubaha utu love n'utu reaction ndaje ndabikwereka na video nta kintu na kimwe nigize nkatamo wenda ngo ugire ngo wenda ni edit ariko ndakwereka uburyo ki bari kuza ubungubu bari kuza gake gake ariko muri ariya masaha ushobora guhita wadingwa n'abantu ijana icyarimwe ndakubwiza ukuri ko jyewe baranababonye mu minsi mike cyane cyane ariko
Uri kubibona? Bikoze mu masaha atari anyayo ariko urabona ko dore abantu bamaze kunyadinga ni bangahe? Umunani. Tu, bose. Ubu aba ngaha ni babandi nadinze bakankonfirima, ubu ngubu yankonfirimye, ubu tayari twabaye abafurenzi. Sogezi nizere ko mwasobanukiwe, ubu ni bwo buryo bwonyine ubonamo abafurazi ba nyabo. Reka nkore refresh urebe hano umubare uburyo uhinduka. Urabona ko mpise ngira abafurazi 31,000 n'abandi 300, 503, urabona ko bahise baza. Wowe ntabwo wirirwa ubakonfirima urabihorera, urabona ko bakiri kuza. Nubwo mbikoze mu masaha atari anyayo ariko nubikora muri ariya masaha nakubwiye, ndakubwiza ukuri ko abantu ijana bahita bakwadinga ako kanya. Ku bantu batasobanukiwe video neza, mugende murebe video na postinze na prodinze ubushize, nibwo nababwiye uburyo ki wabona abantu ba nyabo, abantu ugomba kwadinga ba nyabo. Sawa rero, nizere ko muri buze kuryoherwa na video nabateguriye uyu munsi. Sawa, mugire ibihe byiza.